ariko twasanze ahubwo umutungo w'umuntu usigaye uvogerwa igihe cyose babishakiye aho kugira ngo basubize mu mezi atarengane bahise bawusenya ubwo rero ibyo byose niho duhera tuvuga ngo uburenganzira cyangwa se demokarasi warumbajije ngo ubutegetsi bukore abaturage ntabwo ngiye twebwe ariko tubibona tuvuze induru amahanga bimenye kuko niba bahamagarira abashoramari gushora mu gihugu ariko bene gihugu tubuzwa amahoro gutya n'ese ubwo babagaragaza ko igihugu kirimo amahoro babagaragaza ko igihugu ari akajagari ni nk'uko natwe iriya yari imitungo yacu iriya niyo nizo za convention zacu nizo convention zacu perezida wacu yaravuze ngo uwaza gusenya convention igihe cyo kuyitaha aravuga ngo nabanza nkamwica mbere y'uko ayisenya ariko amahoro nta mahoro mufite amahoro k'igihugu gifite amahoro mwebwe muyabura mute nongeye kubaha ikaze inshuti bakunze Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwe mwese mwamaje kuba inshuti z'akadasohoka mukabitugaragaza mukora subscribe kuri YouTube channel yacu ndabashimiye cyane kandi muri abantu b'abagabo nkuko rero twakunze kubibatangariza mu biganiro byacu tugiramo ibiganiro by'ubuvugizi tukagiramo ibiganiro bya politike ibiganiro by'iyobokamana iby'imyidagaduro n'ibindi bitandukanye kuri inshuro rero tuje kugira ngo tuganire ku kiganiro kirebana n'iyimurwa ry'abaturage bo muri mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyarutarama muri kangondo ya mbere na kibiraro ya mbere n'iya kabiri na kangondo ya mbere n'iya kabiri aba baturage rero bavuga ko bafite akababaro batewe no kuba barimuwe barasenyewe kandi ubuyobozi bukagenda buvuga ko ngo aribo bisenyeye ntago rero iki kintu hagati y'ubuyobozi nabo bacyumva kimwe ntago bagifataho bakivugaho rumwe twagiye tunagerageza kureba ariko ugasanga turavuga nk'inama cyangwa se ikiganiro n'abanyamakuru umuyobozi w'umujyi wa Kigali ndetse ari kumwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'izindi minisiteri na minisitiri w'ibiza no w'ibiza n'izindi minisiteri zitandukanye mu kiganiro bavuze yuko abaturage bisenyeye ko bagize ubushake bakisenyera ndetse icyo gihe minisitiri Ndibuka yanavuze ko abaturage batuye muri iyo midugudu yombi uko nayivuze ni imiryango igera hafi ku 1400 barenga bavuga ko abafite ibyangombwa bagera ku 1200 barenga ariko hagati aho ngaho niko byari bimeze bavuga ko abo bantu bagiye kubimurira ahantu bubatse amazu ariko mu by'ukuri aba baturage bo ntago babyumva kuko abenshi bagaragaza ko aho bari batuye naho bagiye kwimurirwa ntaho bihuriye kuko umwe aravuga ati twebwe dufite nari mfite inzu 9 zikodeshwa imiryango 9 ikodeshwa nari mfite inzu y'ibyumba 5 nabagamo ni gute barampa inzu y'ibyumba 3 akaba ariyo njya guturamo inzu zanjye abandi bakavuga bati inzu zacu twari twarazigize business zari nka business abantu baratwishyuraga wenda natwe tukajya gukodesha ahandi tukabayo ariko tukabona za ya mafaranga aje bakavuga bati ariko ntabwo iyo nzu bazaduha bizaba bihuye birumvikana ko ari n'ushobora kwishimira aho kubona iyo nzu bitewe n'uko wenda naho yaratuye bitewe n'inzu y'ukuntu yari imeze wenda yaratuye mu kazu k'agashamburiyete kadasobanutse akaba abonye inzu iri muri etaje birumvikana ko uwo muntu nawe afite amahirwe yo kuba yajya gutura muri ya nzu we nta n'ikibazo agira barahari barashoboka uwo nguwo akaba yanavuga ati nibyo wavuga uti ngwino wakakwitaba ariko undi ataza si ku mpamvu z'uko atakumvisha ahubwo nuko nawe ushobora kuwutumvisha akarengane ke cyangwa n'ibibazo afite nuko kugereranya umutungo we n'uwo uri kumuha kabone nubwo waba warawushoyeho amafaranga menshi ariko burya umuntu niwe umenya nawe igiciro cye agomba aho yashyize ubushobozi bwe aha ngaha rero umuntu akibaze se aba baturage bizagenda gute mu gihe leta bavugaho kugira ngo babasubize ahubwo bakabasenyera nk'uko babigaruka bakavuga bati iyo tuvuze baradusenyera abandi bakavuga bati itangazamakuru ntiribivugaho bati kandi namwe hari n'abatubwira bati namwe mu bivugaho bazabafunga ariko ntagaruka ngo kw'igihugu cyacu kimeze si uko giteye ahubwo abanyamakuru iyo tutanze ibibazo nk'ibi turishimira igihugu kigeze kuko ibibazo bahita babyumva ndetse bakanabikemura birashoboka ko abantu bashobora guhugira mu bintu byinshi nk'ubu turi mu cyorezo ariko bakaba bakirengagiza abaturage bitewe n'ibindi gahunda n'ikindi kintu gihari giriremereye igihugu abaturage bakaba batabafasha ku buryo bukwiye ariko ubu turagira ngo twibutse abayobozi
twibutse abayobozi ibyo bavuze ibyo bavuje muri press conference dukoresheje icyo bita muri journalism icyo bita fact checking y'abantu tugomba gukodeshereza no kugira ngo wenda turebe ko abari kuzayijyamo basanzwe batuye ahantu atari risque twakwigiza inyuma tukabanza guha priorité bano bavuye mu bibazo cyane cyane nk'abari batuye hari ya Kangondo bohari hari hari umushinga wari wateganyije kubaka inzu kandi zari zigeze mu gihe kirangizwa ngirango harabura igice gito y'abayibanze bari nko kuri za 80-90% zigaragara ko zari zigiye kuzura ubundi zari zarubakiwe hari bari abantu bakangona ngirango hagati y'inzu 300 n'inzu 400 turibwira ko mu gihe kitarenza amezi abiri n'igice zo zaba za mbese haba habaye ya Kigali twifuza aba hameze neza ibyangombwa byose bihari amazi hari amashanyarazi hari icyo twifuza cyose mu mujyi wa Kigali ku munya Kigali yaba bayeho byose byaba bihari ariko ibyo birasaba nabyo amafaranga kugira ngo ibyo bikorwa birangize ndibwira ko agomba kuba atari munsi ya miliyari enye eshanu aho ni ukuba yashusho ya rusange yose ayo ngayo nayo agomba kuboneka kugira ngo ni ukuvuga ngo ya miryango hagati ya 300-400 ya Kangondo yo irasa nk'ifite igisubizo kuko bo niyo bacumbika igihe gito kubera ko ya zanzu zabateganyirizo zabubakiwe zo zaba zirimo zuzura noneho bagahita bazijyamo nibwira ko baba borohewe turasanga ubuyobozi nta na kimwe bwigize gukora usibye gusenyera abo bantu ubwo barabikoze ndetse bamwe babaha amafaranga yo kuba bakodesha ariko nayandi bayabahaye imitagihe fact checking rero yacu irareba minister wavuze ngo bagiye kubimurira mu mazu ndetse biratwara amezi atatu bakaba hani tariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu kuba babahagiye babimurira muri ayo mazu ubu kuri iyi saha turebye muri izo mvugo za minister yavuze icyo kintu cyarakozwe ntago cyakozwe niba kitarakozwe se icyakozwe ni ikihe gisubiza gatima impembero aba baturage kugira ngo nabo biyumvemo ko ari abaturage babene igihugu ibi bintu nitubivuga abenshi baravuga ngo ni ukwanga igihugu ni ukurwanya igihugu ariko ibi bitanabayeho ntago twadufite igihugu igihugu kirimo itangazamakuru ridakora usanga abayobozi bakora ibyo bishakiye ntago rero ari byo dukurikije n'ibyo dushaka kugira ngo nibyo twumva abayobozi bashaka kugeraho ntago mwabigeraho itangazamakuru mudakoranye naryo ngo muryumve mu buryo bumwe cyangwa ubundi birashoboka ko hari abantu bashobora kuba babyitwaza bakumva ko abantu baci nk'amabere ariko kubibutsa inshingano zanyu ntabwo ari igitangaza ahubwo ibi ngibi ndabasaba ko muzajya munabiduhembera kuko tubibutsa inshingano zanyu ntitubate kugira ngo kuko umuturage iyo tugiye kureba mu bintu abantu hari abantu batangira kuremera abandi ibyaha nk'uyu muturage erema morale yo kugira ngo akore icyaha yakora muri iki gihe icyo ari cyo cyose ni iyihe abantu mwize amategeko ni iyihe kuko iki cyaha nta muntu wigize ntago yacikururiye mwebwe abantu barimo barakimusunikiramo agiye gukora icyaha ku mpamvu z'abantu ku bintu bapuraninze batanashaka kumuhama inyungu ibyo bintu ntago ari byo erema morale ntayo yabona nuko ngo mu byo bakora byose nta cyaha bigize kuko nimwe muri kubashora muri ibi bintu nimwe muri kubashora muri itangazamakuru nimwe muri gutuma bavugishwa inzara iri muri kugeza ubwo umuntu akubwira ati ngiye gupfa ndumva ntacyo bimbwiye aho kugira ngo mbeho gutya napfa umuntu ageze kuri iyo standard ni iki atakora naramuka agiye gutera itente nk'ari nk'uko abivuga muramuta ariko abanzi b'igihugu dufite naba nabangaba birirwa babesha abantu ngo barakora ntibakore aba nibo banzi b'igihugu dufite niba mudashaka rero kwiteranya n'aba baturage mudashaka kugira ngo mubashore mu bintu muzabahimbira meje ibyaha ejo mutangire kugaragara nabi ngo leta y'u Rwanda ihimbira abantu ibyaha nyamara abenshi ari mwe mwagiye mubikereya aba bantu bakereye ibyaha nibo baba bafite morali zo gukora ibyaha aba bantu bakereye aba bantu bashaka kubahimbira ibyaha ndanabishingira ku muturage ejo bundi wahamagawe n'umuyobozi w'akarere akamutera ubwoba iyo nkuru turacyayikuru cyane turayibagezaho ariko ibyo ntago ari byo nimureke kugira ibintu abantu ngo mubatere ubwoba ari igihe kizagira abantu usanga bashize ubwoba ubuse muzatungurwa n'uko babasanze mu mazu yanyu ngo mubanemo nibyo mushaka ngo abaje bari byo bazakora mutangire mubahimbire ngo bakereye imyigaragambyo ngo bagize bate kandi ari mwebwe muyibashoramo niba se mushaka ko bayikora mwabibasabye bakayikora aho kugira ngo mubaprovoke kuko nimwe mubaprovoka gukora ibyo bakora nimurekere aho ngaho mukora ibyo mugomba gukora niba nta mafaranga ahari ntago ari igisebo si igitangaza
mushaka kuha amafaranga mwateganyaga kuyakura byaranze mubabwiza ukuri nabantu bumva nabantu batekereza banabyumva rega uko mbabona uko nganira nabo ntagara abantu bibyigenge bibinani ku buryo batakumva mubabwiza ukuri ukuri niko kuzatubatura nakindi ibi mvuze nange mbivugishe nakababaro kaba baturage bitewe nibyo mbona abantu bavuga ntibakore murakoze cyane mugira ibihe byiza reka twumve ikiganiro twagiranye numwe mu baturage bo muri kano kagari ka Nyarutarama impamvu bigaragara ko harimo akabo karekare niba wandikiye akarere ntikagusubize ukandikira umujyi wa Kigali ntugusubize ukandikira ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ntigusubize ukandikira inteko ntibagira icyo bavuga ahubwo bakabisozesha kuza kuvuga usenyera bataguhaye ingurane aho rero n'umuntu ahita atekereza akareba hejuru y'izo nzego zose zandikiye birashoboka ko harimo usumba izo nzego nicyo gituma tuvuga ko ashobora kuba hishemo umuntu uri hejuru y'amategeko mu Rwanda sarahari bo urebye ibyo twakorewe bigaragara ko hari tagaragara ko hari kuko ikibazo cyacu imyaka itatu dutaka ntitubone udutabara ni ikimenyetso cy'uko ashobora kuba ari umuntu wishe hejuru nyine uri hejuru y'amategeko ariko muri demokarasi ubuyobozi bukorera abaturage ariko abaturage ntabwo aribo bakagombye gukorera ubuyobozi bimeze bite ubwo mubifatamo te kandi turi mu gihugu cyubaha demokarasi tuvuga ko demokarasi mu Rwanda ihari mubihuza gute nibyo mwumva bavuga bo biragoye nge mbona mvuga atari yo ngiro kuko kenshi tubwirwa ko leta ari umubyeyi ariko ashobora kuba ari umubyeyi wa bamwe kuko ibyo twakorewe kwe ntabwo tubona ububyeyi bwigeze bugaragara mu bikorwa kwakorewe iyo tuvuga ibyo ngibyo hari benshi bumva yuko tuba tubeshya mu byukuri dufite ibimenyetso byinshi njyewe ndatanga urugero kuri njye impamvu nuko ari njye uri imbere yanyu ariko nuvuga ngo buri muturage wese afite ibimenyetso nakweretse amabaruwa twanditse hari n'amabaruwa none twagiye twandika abaturage bose twandika ibaruwa imwe tugashyira urutonde rwacu twese ukarenzaho noneho nawe ugakora ibyawe ku giti cyawe kubera ko umutungo w'umuntu ari ntavogera ni ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rivuga ariko twasanze ahubwo umutungo w'umuntu usiga uvogerwa igihe cyose babishakiye rero nakubwiye ko bankoreye n'agaciro riza miliyoni 36 nkoresha konti expertise nandika n'ibaruwa igaragaza ko iryo giye n'agaciro ryawo ntaryemera dore ibaruwa ngiyi iyi ni ibaruwa nandikiye akarere mbabwira ko igiye n'agaciro bankoreye ry'umutungo wanjye agaciro baha umutungo wanjye ntaryemera bagaragariza konti expertise iziriho miliyoni 47 hafi na 900 bagiye kunsubiza igiye n'agaciro rya kabiri banzane haje hari 39 turi naryo riri hano ubwo muri iyo myaka itatu kubera ko nta n'imfite uburenganzira ku mutungo wanjye kandi umutungo wanjye agaciro kari kamaze kuzamuka cyane cyane ko batubariye ubutaka buri ku 15,000 iwacu ahama cyabwa ari 15,000 ahamenshi ari 80,000 2017 2019 handi bwaguraga 15,000 metero kare yari igeze ku 53 aha makeya aha menshi ari 126 rero ngiye maze kureba sanga mu myaka itatu umutungo wanjye barawufashe bugwati nandikiye umujyi wa Kigali nkubwira ko ngikeneye kwimuka ariko umutungo wanjye babaze utagifite agaciro ko muri cyagiye cyo muri 2017 wazamutse nakoresheje igiye n'agaciro rishyashya ari ryo ryiri nandikira umujyi wa Kigali mbaha kopi yawo na Minaroke nanyiha kopi noneho ndaza ndicara ndabwira ati igihe cyose muzakenera kuza kunyimura dore agaciro k'umutungo wanjye ngaka ndaza ndicara aho kugira ngo basubize mu mezi atarengane bahise bawusenya ubwo rero ibyo byose niho duhera tuvuga ngo
uburenganzira cyangwa se demokarasi warumbajije ngo awo ngo ubutegetsi bukore abaturage ntabwo ngiye twebwe ariko tubibona niyo mpamvu tunataka cyane kugira ngo niba hari n'abadutabara dutabare kubera ko rwose turarengana turi gukorerwa karengane turi kwicura urubozo nk'ubu ngubu kuva mu kwezi kwa gatatu bansenyera hari amasezerano bagiye basinyisha abantu uko bavuga ngo abaturage ngo nibo bisenyeye aya masezerano avuga ngo amasezerano ajyanye no guhabwa ingurane ikwiye niba koko barasenyeye abantu bari mu biza bazasuzume bareba abandi bantu bigeze basinyisha amasezerano aya masezerano ajyanye no guhabwa ingurane ikwiye nuko iyo ngurane twari tuyikwiye cyane cyane nk'abantu bari barabariwe imyaka itatu irangiye ikindi cya kabiri ntabwo abo basenyeye hariya ari abari batuye mu bishanga cyangwa mu manegeka abazajya bumva ibyacu dutaka be kujya bayifata nk'uko umujyi wa Kigali cyangwa akarere kabivuga sibyo ntabwo ari abatuye mu manegeka nta nubwo ari abatuye mu bishanga abatuye mu bishanga no mu manegeka bahari iwacu bari barabasenyeye baragiye mu kwezi kwa cyenda no kwa cumi bari baragiye barabavanyeho mu kwa gatatu rero kubera ko bari bakeneye buriya butaka bwacu cyane cyane ko bagiye kwanyuza umuhanda umuhanda uvuye muri Green Hills unyura munsi ya Green Hills niho ugiye kunyura rero ahubwo barashaka ngo ibikorwa byabo remezo babihanyuze ku buntu abaturage baratwangaje rero twebwe icyo twemera nuko twari dutuye mu kajagari akajagari kandi ntabwo ari kuri akimurwa akajagari bakimura bakurikije amategeko rero turasabye rwose meya wa karere na meya w'umujyi ntibazongere kuvuga ngo abaturage barisenyeye ibyo dukora byanze twanabyamaganye kugeza uyu munsi baradusenyeye izuba riva dufite ama video abayobozi b'imitekano bahari umuyobozi w'umurenge ahari uw'akarere ahari barimo basenyera abaturage akanatsinda njyewe uri kuvuga ntabwo nigeze njyewe narababwiye ngo amasezerano yabo sinyafata cyane cyane ko nabonaga anyuranyije n'amategeko maze kubabwira ko ntayafata baje kumpiga ndiruka ku buryo n'ibyo ari byubatse mu butaka bwanjye ntabwo nzi cyakora amahoro naboneka nzayibaza Gitifu w'umurenge azambwira aho yabishyize kuko kuva icyo gihe bashaka kumpiga ngo bansinyishe amasezerano ku ngufu njye narahunze mpungana n'umuryango wanjye aho twahungiye n'ubu niho turi ariko amahoro nta mahoro mufite amahoro k'igihugu gifite amahoro mwebwe muyabura mute oya nta mahoro dufite amahoro bansenye umutungo wa miliyoni 5 n'enye bawusenya ntangurane bampaye ndagenda ari njye n'umuryango wanjye turimo turakodesha ndetse nyirinzu yamaze yampaye priyave kubera ko ubukode nabwinjiyemo nta nimbumenyereye akazi nari mfite karahagaze nta kazi mfite bikubera corona rero urumva nta mahoro abaturage twasenye bara nta mahoro dufite rwose ibi bintu bizarangira gute mubona iherezo ryayo byaririhe ko ibi bintu bifasha igihe kinini kandi mu bigaragara ukabona nta ngamba ubuyobozi bufata dushingiye ku makuru ejo bundi umuyobozi w'akarere yatanze arimo asibisha iby'abanyamakuru bari bafashe ku karere ubwo abaturage bamwe muri mwebwe bari bagiye ku karere gushaka kugira ngo basabe ko babaha amafaranga yo kuba bifashisha muri ibi bihe yo gukodesha bemerewe hanyuma ko tubona nta ngamba zihari murabona mu bizagenda bite ibi bintu rero ukuntu bizagenda na n'ubu ubu turataka dutakambira minisiteri y'ubutabera nk'uko ibifi binini biri gukurikiranwa byagiye binyereza imitungo y'abaturage nibinjire mu kibazo cyacu barebe ibifi byihishe inyuma y'ikibazo cyacu ni ibihe nabyo bikurikiranwe ikibazo cyacu gikemuke kuko ubutabera ni butagikemura ese baragira ngo dutegereze igihe aricyo kizakemura ikibazo cyacu ubu ni ukuvuga ngo dutegereje ubutabera na presidansi badukemurira ikibazo kuko inzego z'ubutegetsi bwo hasi uturere umujyi wa Kigali barananiwe ntabwo tuzi ikibazo kirimo kumbaza rero ngo ikibazo cyacu kizakemuka gute twebwe turakomeza dutake tuvuze induru amahanga bimenye kuko niba bahamagarira abashoramari gushora mu gihugu ariko bene gihugu tubuzwa amahoro gutya
mwese ubwo babagaragaza ko igihugu kirimo amahoro babagaragaza ko igihugu ari akajagari eh ubwo rero nuko uvuga ngo ikibazo cyacu kugeza uyu munsi turacyategereje igihe twagihaye igihe twumvishije hari abantu bashaka kugifata no kugihuza na batavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se n'abarwanya leta y'u Rwanda dushingiye ku umwe mu batuye hariya wavuze ejo bundi ko yagiye agategwa ubwoba n'umuyobozi w'akarere n'umwe mu bayobozi b'akarere andi makuru akabavuga yuko abenshi bashora ku no kubifashisha nkamwe cyangwa bakagendera no kuri iki kibazo bakaboneraho kurwanya leta ibi bintu mwabyishyizemo mwabyikururiyemo ibi bintu byaje bite kugira ngo nibyo byose bibe byaza biza bite ntekereza ko u Rwanda rwacu rufite intelligence zikomeye zizagenzure mu baturage bose batuye hariya nta muntu urwanya leta ibikorwa bya leta byose twarabyitabiraga kire ku uyu munsi ko tumeze nkaho turi mu buhungiro mu gihugu kuko aho turi na magingo ntawe turakira ibyatubayeho rero ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo mu by'ukuri turi mu barwanya leta yewe nta na gahunda ihari yo kuba twashyigikira abarwanya leta guterwa rero ubwoba byabayeho abaturage bamwe barahamagarwa bagamagarwa n'inzego zimwe za leta zikabatera ubwoba zikababwira ngo ibyo muri gukora nk'ubu ngubu nange bashobora kuza kumpamagara kubera iki batinya itangazamakuru ariko niba ibikorwa byabo bakora ari byiza kukibanga ko bigihagaragara rero iyo tubishyize ahagaragara gutya ibo ubwabo babona ko bagiye kugaragara ibikorwa bibi bakora kwirengagiza amategeko nkana kandi ahari meza ibo ntabyo baba bashaka icyo gihe baguhamagara bagutera ubwoba bakakubaga kubera ko mu gihugu nyine iyo bavuze ngo uri mu barwanya leta icyo gihe ni icyaha gikomeye giha leta rwose gishyiramo imbaraga rero baguterwa kubwira ngo turagushyira mu barwanya leta kugira ngo ugire ubwoba ariko ntabwo twiteguye guceceka ku kibazo cyacu ko ni umutungo wacu nk'uko imitungo yabo nta wahirahira ngo agenda ayisenye bamuha amahoro ni nk'uko natwe iriya yari imitungo yacu iriya niyo nizo za convention zacu nizo convention zacu perezida wacu yaravuze ngo uwaza gusenya convention igihe cyo kuyita aravuga ngo nabanza nkamwica mbere y'uko ayisenya ni ukuvuga ngo rero natwe iriya mitungo yacu niyo yari convention nk'uko rero nta wahirahira ngo asenye imitungo yabo kuki twebwe badaha agaciro imitungo yacu ntibaha imitungo yacu agaciro nicyo dushaka nta kindi duharanira turashaka ko baduha ingurane y'imitungo yacu turashaka ko baduha ingurane y'ibyacu bangije naho kuzongera kuvuga ngo nitwe twisenyeye bazaze badupima arebe niba turi abasazi ntabwo turi abasazi bakwisenyera ibyo twagezeho bizagarukira hehe rero ko tubona nta gahunda ihari ubu ngubu kuvaho ejo bundi tuganire n'abantu baho ngaho hari impinduka ihari mbo ntekereza ko nabonye ikiganiro wagiranye n'abaturage bahariya bamwe barafite ikibazo cy'ubukode nyine ku masezerano basinyishwe ku ngufu bari barabemereye 2030 ariko biriya 2030 se wabigura iki icyo gihe ibyo bari bemeye bari banze no kubitanga bamaze kubona ko abaturage bahagurutse batangiye kuvuga ayo mafaranga bamwe babashije kuba bashyira ku makonti 2030 ariko ntacyo bimaze ntabwo aricyo yakenewe ibyo 2030 si cyo gikenewe icyo dukeneye nibatange ingurane z'imitungo yacu bangije nicyo dushaka rero uko bizagenda twe tuzakomeza tuvuge dutabaze inzego nibishaka bizagenda no mu nzego zo hanze amahanga rwose abyumve nta kundi twe turataka dutakambira inzego zose zidutabare icyo dukeneye ni ingurane y'imitungo yacu mu mafaranga kandi ntabwo dukeneye ziranzu gufata umuturage ufite imiryango y'abantu 8 yabaga mu nzu reba ndaguha urugero nk'ubu ngubu urumva umutungo wa 54,000,000 ubwo nari ngenewe ngo babanje kumbwira ngo ngeneye inzu y'ibyumba 2 na saro bwa mbere barongeye barazamuka ngo inzu y'ibyumba 3 na saro ku muntu wari ufite imiryango ikodeshwa 9 ufite inzu y'ibyumba 5 mbamo
ntabwo rero ayo mazu yawo nta muturage ongeraho ku butaka butagatifu eh ku butaka butagatifu berega kariya ni nacyo twanababwiye twarabwiye ngo niba ari namabuye y'agaciro mwabonye kuri ubutaka bwacu ntabwo tububime kandi namagingo aya ntabwo ubutaka bwacu twigeze tububima niba duhingurane ikwiye twebwe twimukiraho dushaka nko gutegeko nshinga itegeko nshinga ribivuga ko buri munyarwanda afite uburenganzira bwo gutura ashaka kandi afite ubushobozi rero niba duhe ingurane ikwiye tujye gutura aho dushaka kandi dufite ubushobozi hanyuma iki kibazo murimo ubu ngubu kuba mudafite amahoro nkuko mubivuga kuba mudatekanye mudatuje muri kugenda muraraguza ndetse mwaratangiye no kwinjira muri diske z'abakodesha mwakira priyave iki kibazo nimwe mwakishyizemo bo ntekereza ko nta muntu akwishyira habi abizi kandi abishaka twabishyizwemo na leta nkuko nabikweretse ku mushinga w'inama njyanama yateranye kuri 15 kwa kabiri banzuraga ku byacu byatangiye mu kwa 9 2017 baterana mu kwa kabiri hashize amezi agera kuri 5 twabishyizwemo rero na leta murayisaba iki rero nyuma yo kubashyira muri ako kaga kose ibashumbusha iki bakorera iki muri ubu ngubu mbo twebwe ubu dufite ibibazo byinshi kubera ko abaturage nta gutunganya ubushobozi kandi mu Rwanda ubutabera bwo mu Rwanda mu by'ukuri kugira ngo ubwinjiremo bisaba ubushobozi kubera ko itegeko riteganya ko umunyamategeko ugomba kumuha kumwishyumbi 500 kugira ngo kugere mu rubanza rero bamwe twinjiye mu rukiko abandi babuze ubushobozi abandi babuze ubushobozi mu by'ukuri rero ubu ni ukuvuga ngo turi mu gihirahiro cyakora icyo dusaba nibaturenganure baduhe ingorane ikwiye mu mafaranga murakoze cyane.